Wiga Ikinyarwanda. Kumenya gusoma ni ingenzi mu buzima. Ntiwajijuka utazi gusoma. Iki ni ikiganiro Twiga Ikinyarwanda kigenewe abanyeshuri biga mu mwaka wa gatatu w'amashuri abanza. Gikorwa n'ikigo gishinzwe guteza imbere uburezi mu Rwanda ku bufatanye na USAID Somumenye, ku nkunga y'ikigo cy'Abanyamerika gishinzwe iterambere mpuzamahanga USAID. Mume urubuga some. Abanyeshuri bo mu mwaka wa gatatu w'amashuri abanza ndabasuhuje. Bahaye ikaze mu isomo ry'uyu munsi kuri radio. Muri kumwe na mwarimu wanyu Rita. Murasabwa gutega amatwi mwitonze amabwiriza ndajya mbaha. Muriteguye? Murabana beza. Reka dutangire. Ese muribuka umwandiko twasomye mu isomo riheruka? Ngaho bwira umuntu muri kumwe umutwe w'umwandiko twize, cyangwa uvuge mu ijwi riranguruye niba nta wundi muntu muri kumwe. Murakoze cyane. Umwandiko duherutse gusoma ni yakijije ibyana byayo. None se ninde watwibutse icy'umwandiko yakijije ibyana byayo watwigishije? Ngaho bwira umuntu mukuru muri kumwe isomo twakuye mu mwandiko yakijije ibyana byayo. Murakoze. Mu mwandiko yakijije ibyana byayo twize ko kwiba ari umuco mubi tugomba kubyirinda. Kwiga Ikinyarwanda. Babyeyi, umwandiko tugiye gusoma muri iki kiganiro uboneka mu gitabo cy'Ikinyarwanda cy'umunyeshuri cyo mu mwaka wa gatatu. Niba umwana ataragitahanye muhira, wagisanga kuri murandasi ku rubuga rwa REB rwitwa e-learning.reb.rw. Niba ubasha kugikuraho wakireba ukajya ku rupapuro rw'148 tukajyana. Niba kandi utabasha kugikuraho ntugire ikibazo, urabasha gufasha umwana gukurikira isomo utagifite. Reka twumve aka karirimbo mu gihe mwitegura. Ndakunda gusoma uhagije, kandi ukunda gusoma ufata neza ibitabo. Ababyeyi bamfashe, mwarimu na wamfashe, inkuru nziza mudusomera zidukundisha gusoma. Kandi iyo dusoma niko twunguka ubumenyi. Ngaho nimuduhe urubuga rwo gusoma. Abana muteze amatwi radio, uyu munsi tugiye gusoma umwandiko mushya witwa Isega n'imbwa. Ku bafite ibitabo byanyu by'Ikinyarwanda, nimurambure ku rupapuro rw'148 kugira ngo tuze kujyana. Ku badafite ibitabo namwe, muze gukurikira uko nsoma kugira ngo bize kubafasha gusubiza ibibazo byo kumva umwandiko. Nk'uko nabibabwiye, umwandiko dusoma uyu munsi witwa Isega n'imbwa. Reka nsubiremo Isega n'imbwa. Ngaho twese dusubiriremo rimwe. Isega n'imbwa. Ni byiza cyane. Ngaho mwese nimurebe iyo shusho iri munsi y'umutwe w'umwandiko wacu. Murahabona iki? Nge ndahabona imbwa n'isega bihagaze imbere y'inzu. Imbwa imeze neza kuko irabyibushye, naho isega imeze nk'ishonje kandi irananutse cyane. Sikoze namwe mwabibonye? None se mugendeye ku mutwe w'umwandiko wacu Isega n'imbwa, niyo shusho tumaze kuvuga iri mu mwandiko, muratekereza ko umwandiko wacu uza kuvuga kuki? Ngaho bwira umuntu muri kumwe icyo utekereza umwandiko wacu uza kuvugaho.
niba kandi uri wenyine ukivuge mu ijwi riranguruye. Murakoze cyane. Ntimuze rero kwibagirwa ibyo mwatekereje, kuko turaza kureba niba ko kuko mwabitekereje ariko bimeze mu mwandiko wacu nyuma yo kusoma. Ni njye ubanza gusoma. Mu gihe ndaba nsoma, hari ibyo nza kwitaho cyane kandi nshaka ko namwe muzajya mubyitaho mu gihe musoma. Ndajya nsoma buri jambo neza uko ryanditse. Ndajya nkurikiranya neza amagambo agize interuro kugira ngo yumvikane neza. Ndajya kandi soma nihuta, nduhukaho biri ngombwa, ndetse nkoreshe n'amarangamutima bitewe n'ibyo nsomye. Ngaho nimukurikira uko nsoma kugira ngo namwe muze gusoma neza nk'uko nabikoze. Isega n'imbwa. Kera habayeho isega inanutse cyane, yiberaga mu ishyamba. Umunsi umwe yagerageje kwinjira mu rugo rw'imbwa. Imbwa iyibonye irayikomera cyane, iyibuza kwegera urugo rwayo. Isega irahuma maze ibaza impamvu ibyibushye ikaba inanutse. Imbwa isubiza ko ibyibushye kubera kwirya neza. Iyisaba kutijujutira kunanuka kuko hari n'izindi nyamaswa zinanutse. Yayihaye urugero rw'isha, utuyongwe, inkende n'imiharuko bingana. Isagi isubiza ko itarazibona kuko aho ziba haba ingwe. Iyibwira ko ingwe ihara biyitera ubwo bigahinda umushyitsi. Imbwa ikomeza kuyitegereza, ibonye ko yahorose yumva impuhwe ziraje. Nuko iyisaba ko yagumaho bikibanira bikajya bisangira. Isegira yemerera igumaho, nyuma y'igihe gito itangira kubyibuha. Naho umwandiko wacu urangiriye. Kwiga Ikinyarwanda. Abana, nizere ko mwakurikiye uko nasomye. Nizere ko buri wese yakurikiye. Reka nongere nsubiremo inshuro ya kabiri. Kubafite ibitabo, nimureke tugendere hamwe dusoma. Abadafite ibitabo namwe, mukomeze mukurikira uko nsoma, kugira ngo namwe muzajye musoma neza mu gihe mufite ibyo musoma. Isega n'imbwa. Kera habayeho isega inanutse cyane, yiberaga mu ishyamba. Umunsi umwe yagerageje kwinjira mu rugo rw'imbwa. Imbwa iyibonye irayikomera cyane, iyibuza kwegera urugo rwayo. Isega irahuma maze ibaza impamvu ibyibushye ikaba inanutse. Imbwa isubiza ko ibyibushye kubera kwirya neza. Iyisaba kutijujutira kunanuka kuko hari n'izindi nyamaswa zinanutse. Yayihaye urugero rw'isha, utuyongwe, inkende n'imiharuko bingana. Isagi isubiza ko itarazibona kuko aho ziba haba ingwe. Iyibwira ko ingwe ihara biyitera ubwo bigahinda umushyitsi. Imbwa ikomeza kuyitegereza, ibonye ko yahorose yumva impuhwe ziraje. Nuko iyisaba ko yagumaho bikibanira bikajya bisangira. Isegira yemerera igumaho, nyuma y'igihe gito itangira kubyibuha. Naho umwandiko wacu urangiriye. Kwiga Ikinyarwanda. Abana, muri uyu mwandiko tumaze gusoma harimo amagambo nshaka ko dusobanura kugira ngo bize kudufasha twese kurushaho kumva umwandiko wacu neza. Ijambo rya mbere ni isega. Reka nsubiremo isega. Ngaho twese dusubiriremo rimwe isega. None se bana, muziki isega bisobanura? Isega ni imbwa yo mu ishyamba. Ni ukuvuga ko isega ni imbwa iba mu ishyamba. Reka ndikoreshe mu nteruro. Nahuye n'isega mu ishyamba ndayihisha. Abana, ese noneho mwebwe mushobora gukora interuro irimo ijambo isega? Ngaho nimukore interuro irimo ijambo isega, muyibwire umuntu mukuru muri kumwe
cyangwa muyivuge mu ijwi riranguruye niba nta wundi muntu muri kumwe. Murakoze cyane. Nimukurikire twiga ijambo rya kabiri. Ijambo rya kabiri ni yahorose. Reka ndisubiremo yahorose. Ngaho twese turisubiremo rimwe yahorose. None se abana muzi icyo yahorose bisobanura? Yahorose bisobanura yananutse cyane. Ngaho nimutega amatwi mbaho urugero rw'interuro irimo ijambo yahorose. Maria yahorose cyane kubera uburwayi. Abana muteze amatwi radio, ese namwe mushobora gukora indi nteruro irimo ijambo yahorose? Ngaho nimuyikore, muyibwire umuntu muri kumwe cyangwa muyivuge mu ijwi riranguruye niba nta wundi muntu muri kumwe. Murakoze cyane. Reka nongere mbasomere umwandiko. Turimo gukurikira isomo ry'Ikinyarwanda rigenewe abanyeshuri biga mu mwaka wa gatatu. Isega n'imbwa. Abana, muribuka iki isega ari cyo? Twabonye ko isega ari imbwa iba mu ishyamba. No kuvuga ku mwandiko wacu uvuga ko imbwa iba mu ishyamba n'imbwa iba mu rugo. Reka dutangire dusome umwandiko wacu. Kera habayeho isega inanutse cyane yiberaga mu ishyamba. Umunsi umwe yagerageje kwinjira mu rugo rw'imbwa. Imbwa iyibonye irayikomera cyane ibuza kwegera urugo rwayo. Isega irahuma maze ibaza impamvu ibyibushye ikaba inanutse. Imbwa iyisubiza ko ibyibushye kubera kwirya neza. Iyisaba kutijujutira kunanuka kuko hari n'izindi nyamaswa zinanutse. Yayihaye urugero rw'isha, utuyongwe, inkende n'imiharuko bingana. Isega iyisubiza ko itarazibona kuko aho ziba haba ingwe. Iyibwira ko ingwe ihara biyitera ubwoba igahinda umushyitsi. Imbwa ikomeza kuyitegereza ibonye ko yahorose yumva impuhwe ziraje. Bana, muribuka igisobanuro cy'ijambo yahorose? Yahorose twabonye ko bisobanura yananutse cyane. Ni ukuvuga ko imbwa yarebye isega ibonye ukuntu yananutse cyane igirira impuhwe. Reka dukomeze dusome. Ni ukuyisaba ko yagumaho bikibanira bikajya bisangira. Isega iraremerera igumaho, nyuma y'igihe gito itangira kubyibuha. Abana bazi gusoma neza, nibo batsinda amasomo neza. Umwandiko dusomye wabashimishije. Ese muribuka ibyo mwari mwatekereje umwandiko uza kuvugaho mbere yuko dutangira kuwusoma? None se ibyo mwari mwatekereje mwasanze bihura n'ibyo twasomye mu mwandiko? Reka turebe niba twumvise neza uko byagenze mu mwandiko wacu. Dusubize ibibazo byo kumva umwandiko. Ikibazo cya mbere kirabaza ngo isega yari ifite ikihe kibazo? Reka nyisubiremo, isega yari ifite ikihe kibazo? Niba wibuka igisubizo, ngaho kibwira umuntu muri kumwe.
niba uri wenyine kandi uvuge igisubizo cyawe mu ijwi riranguruye. Murakoze cyane, nizere ko mwese mwabikoze neza. Isega yari ifite ikibazo cyo kunanuka cyane. Nimutega amatwi imbabazi ikibazo cya kabiri. Isega yabaga hehe? Reka nkisubiremo. Isega yabaga hehe? Ngaho bwira igisubizo cyawe umuntu mukuru muri kumwe, cyangwa ukivuge mu ijwi riranguruye niba uri wenyine. Murakoze cyane. Isega yabaga mu ishyamba. Reka mbabaze ikibazo cya gatatu. Kubera iki imbwa yari ibyibushye? Reka nkisubiremo. Kubera iki imbwa yari ibyibushye? Bwira igisubizo cyawe umuntu mukuru muri kumwe, cyangwa niba uri wenyine uvuge igisubizo cyawe mu ijwi riranguruye. Murakoze. Imbwa yari ibyibushye kubera ko yaryaga neza. Abana, ni irihe somo twakura mu mwandiko twize uyu munsi? Ngaho bwira umuntu mukuru muri kumwe isomo ukuye mu mwandiko twize uyu munsi. Niba uri wenyine kandi uvuge mu ijwi riranguruye isomo ukuye mu mwandiko twize uyu munsi. Mwandiko twize uyu munsi twakuramo isomo ryo kugira abandi impuhwe no kubafasha. Somera ku ishuri ndetse n'iwacu ndasoma ibitabo byanjye bifata neza uko bikwiye kandi nsinda andi masomo kuko nzi gusoma. Ababyeyi banjye barezi namwe bayobozi muzirikana inshingano zanyu zo kudufasha. Babyeyi, nimwibuka ko mushobora gufasha abana banyu gusubiramo amasomo mubatiza telefoni hanyuma bagasubiza ibibazo byoherezwa n'ikigo gishinzwe guteza imbere uburezi mu Rwanda. Ukanda akanyenyeri rimwe gatatu kane akadirishya hanyuma ugakurikiza amabwiriza. Ahangaha haboneka ibibazo ku banyeshuri bose guhera mu mwaka wa mbere w'amashuri abanza kugera mu mwaka wa gatandatu w'amashuri yisumbuye harimo na TVT. Abana, byanshimishije cyane uyu munsi gusomera hamwe namwe umwandiko Isega n'imbwa. Mwabyishimiye namwe. Dutega amatwi umukoro. Uyu mwandiko mukomeze musome ubwanyu kandi musomere n'abo mubana mu rugo. Mukomeze kandi mukore imyitozo iri ku rupapuro rw'ijana na mirongo ine n'icyenda. Niba udafite igitabo cy'Ikinyarwanda ubwire abo mubana umwandiko twasomye uyu munsi. Mukomeze kandi musome ibindi bitabo by'Ikinyarwanda mubona mu rugo iwanyu. Nimumfashe dushimire UNICEF batwemereye gukoresha indirimbo nziza mwumvise muri iki kiganiro. Murakoze cyane. Babyeyi, iri somo ry'Ikinyarwanda abana bize uyu munsi mushobora kongera kurisanga ku rubuga ikigo gishinzwe guteza imbere uburezi mu Rwanda gishyiraho amasomo atandukanye rwitwa e-learning.rebu.rw cyangwa kuri YouTube channel yitwa Reb e-learning no kuri YouTube channel yitwa USAID Somumenye. Kwiga Ikinyarwanda.
Iki cyari kiganiro twiga ikinyarwanda gikorwa n'ikigo gishinzwe guteza imbere uburezi mu Rwanda ku bufatanye na USAID mumenye ku nkunga y'ikigo cy'abanyamerika gishinzwe iterambere mpuzamahanga USAID. Mume urubuga some.